Mumera z'umwaka wa 2021 nibwo Radio TV Ten yakoze inkuru umuryango witwa Ndayisenga Noel naho bantegeye tasiye bitabye Imana basize impanuka nyuma bakajyanwa mu buruhukiro rw'ibitaro bya Kabgayi mu karere ka Muhanga, ariko nyuma y'iminsi itatu imiryango yabo yajya kubafata ngo bashyingurwe bagasanga yarashangutse kubera ko itashyizwe mu buruhukiro, nyamara bari babyishyuriye. Ubwo njyewe nahise nkora uko nshoboye nsimbukira kuri moruge batazi n'ikinjyanye, abandi basigara barimo basa nk'abarimo kujya impaka zo kwishyuza andor de firigo, kuko ndagenda nsanga hari akarido kari katariho neza, mbona umwe mu mubiri w'umuntu wacu amasogisi, ngaruka mbabwira nti koko nibyo ntago bababesha, ariko nimureke n'ubundi inzego zibikurikirane batwereke noneho koko twebwe twigerereho. Uko wari wabwiye ko umuntu wacu amufata neza tutareba umujyane batugenzereza gutyo, tugiye rero tugiye gufata umurambo wacu dusanga nuko byagenze, mbese byambabaje n'ubusinzi kw'igikomere kizamva mu mutima. Ntago mbizi. Radio TV 10 icyo gihe yavuganye n'umuyobozi w'ibitaro Dr. Muvunyi Jean Baptiste, yemera ko ibyo byabaye ndetse avuga ko bagiye no gukurikirana abaganga babigizemo uruhare. Uburangare nabyo kirimo kubera yuko iyo kitabamo nibura baba baraduhaye n'amakuru. Icyo gihe Minisiteri y'Ubuzima yategetse ko ibitaro bisaba imbabazi ndetse bikanatanga indishyi y'ikiguzi cyose cyari cyatanzwe kugira ngo imiryango yitabweho. Uyu ni umuvugizi wa Minisiteri y'Ubuzima Julien Mahoro Ningabire. Icyo twasabye ni uko abayobozi buvugana n'umuryango mbere na mbere bukasaba imbabazi kw'ayo makosa yabaye ndetse n'igice cyangwa se ikiguzi cyari cyatanzwe kugira ngo iyo serivisi ibayihabwe. Uyu munsi Radio TV Ten yongeye kujyana ikiganiro gito n'umuyobozi w'ibitaro bya Kabgayi Dr. Muvunyi Jean Baptiste ku murongo wa telefone, imubaza niba ibyo basabwe na Minisiteri y'Ubuzima barabikoze, maze mu mvugo iteruye asubiza ko hari ibyakozwe birimo n'ibihano byahaye bari abaganga. Icy'ingenzi ni uko abakozi ari ibyo twabakurikiranye twari n'ibihano bahawe, hari detaye nyinshi. Urumva icya mbere wavuga niyo wabwiye abakozi twaye dufite uburyo twabahannye, icyo kuri njye kirahagije. Ariko bari cyari mu kazi ibyo aribyo byose ibihano twabaye, kandi nakubwiye ko ntashaka kubitangaza ibyo aribyo. Wenda ntabwo nyine nshaka nanjye kubamenesha ibanga, ariko wenda watsi wenda muri ankete twakoze twasanze bafite amakosa. Ibihano byaratanzwe nyine mwakoze ko bagaragayeho amakosa nyine twe twemera ko habaye amakosa, so ubwo hagaragaye amakosa n'abayakoze hari ibihano twabahaye. Kuri ya fakture wenda bari badusobanuye ko haba hajya habaho uburyo andehor di frigo no muri frigo, ese izo fakture ni ebyiri zitandukanye. Iyo serivisi isanzwe ibaho hanyuma iyo serivisi yo ya ntuza yo kugira muri moruge. Yego. Andehor ya frigo no muri frigo iyo serivisi nyine zitandukanye bishobora mu buryo butandukanye. Amakuru Radio TV Ten ikura ku miryango y'abanya kwigendera ngo nuko bamaze kujyana mu nkiko ibitaro binakunze gutungwa agatoki n'ababigana baba banenga imitangire ya serivisi zabo.